ikintu kimwe nemera yakoresheje imvugo zikomeye yafasha gashishi akicisha urunyundo rwa kino birumwe rume namabuye urakubitwa gutya agashishi kakameneka sibyo ariko se birakwiriye ngo ninjye nitsamura njye muri libo niba atari ubwa mbere mureze rero ni iki twereka yuko hagati ya Jean Paul na Jory harimo ikindi kintu tutazi muri kese nagari Jean Paul wenyine wavuze Jory ninde utaramuvuze se yari gukurikiranwa n'inkiko uri imanza zikiri kuba ntago wemerewe kurenga igihugu ndakeye ubu se wacikanombe yakikanombe ntago wemerewe mana ntago wemerewe atagira umuntu ukomeza barimo kubashuka nyemerewe kugira ngo berekane washaka gutoro ku butabera ntago kid iyo ukiri gukurikiranwa n'inzego wabihiyemo cyane ngo Jean Paul akurikiranwa afungwe ese hamwe Jory yavuze ngo abahungu ni inyana zimbwa burawe okay yebi bari umuhungu bivuze kubakobwa byari kugenda gute dari kugenda gute aha ngaha rero hari ikintu tugiye kubanza kumvikana byaye ngombwa nyene ko bamamagara bakambaza bavu na binenze nzitabo uru mugabo uvuga ibyo ahagazeho kandi yarasubira Jean Paul yakoze yakoresheje langage imwe mbi yo kuvuga ngo tumuhe umurye ha muntu gitukundi ngo karye nyoko ntago mbitukanye ntago iki gitu tujya cyumva umuntu akwenga ngo karye nyoko nonese icyo kirahari yego kubera avuze ngo tumuguhe umurye ntago yavuze ngo reka Prince Kid bamufate bamushyire muri kuri gaze bamubage bamuhe Mutesi Jory amurye tujye tureka ibintu byo gukabiriza tujye tureka mana nyine yakoresheje irangaje idakwiriye umunyamakuru reka tuvuge gutyo ariko ntago icyo yashaka gusobanura ntago ari cyo abantu turi kwakira ntago ari cyo cyagiye ikindi rero hari abafeministe nabo bagiye bamenye vuba bari mu Rwanda nyine bamaze gufata ibintu buri kantu kose gakuriye umukobwa gatoya bakagira ikintu kirekire nyine ugasanga babikuririje hari uwitwa niba ngo Sylvie yitwa nde ejo namubonaga kuri space cyane nkunda Sylvie yego ikindi kandi Jean Paul situation yari arimo ni umunyamakuru ariko agira amarangamutima ariko turi mu kazi amarangamutima agomba kujya nanone ku ruhande icyo tubanza kukemeranywa oya reka nkubwire nyine reka nkubwire niba kano kanya ndi mu kazi okay reka mbanze nari ndi sibyo reka mbanze umbwire nari ndi yo ya reka ngure ya ira sare ni ubwa mbere Joshua nayo warwa si ubwa mbere umuntu asomewe abantu kuva muri sare baguta bikabananira ukabona umuntu wese ameza atya ko ari umama nono sinzi umucecu simuzi we yarifashe gutya nyine n'ubwa mbere ariko ayo marangamutima ugiye ku expose mu 180 bigiye kukureba cyangwa ije ibyo ngibyo ndabyumva sibyo ikintu cy'ambere tugomba kubanza kumenya Jean Paul ni umuntu ntago ari machine sibyo yego kuba yarakoze amakosa yarayakoze pe kubera ya marangamutima nanye ndabyemeza yarayakoze yarenze akazi arimo arya bavanga akarenza umuntu akarushya hamagara karenzi hamagara nyine sibyo aho bigeze ariko nk'umuntu dukwiye kumwumva Jean Paul sibyo yego dukwiye kumwumva nabivuze ndamwumva ari sakirirego sibyo kuburyo kwabifata nkaho ari umuntu ngo ugiye gutafugirwamo ngo umugome arabona bonye ariko uzi guteka umuntu ukamurya urabe icyo kintu uracyumvaho ariko ntabwo yigeze avuga gutyo Jean Paul na nakurikira ariko kwisobanura yavuze ngo nashakaga ngo kuvuga ngo tumugwese umurye uburyo yavuze yaranabazaga yego nk'umuntu ufite agahinda none se ko yavuze ngo ugiye kunywa Hennessy Mutesi Jory turabizi ko ayinywa kuki se batakurije Hennessy okay nje nabyanditse kuri Twitter nabonye disclaimer ari kuvuga ngo ntago byari bikwiye kajya muri libu yego oswari doswa kima aravuga ngo ntago byari bikwiriye uwitwa Godfather acamo imirongo aravuga ngo birakwiriye mpita nsubiza Godfather nirihe kosa ushinja Jean Paul ryatuma ajya kwitaba muri rebo okay wundi reka tuganire nirihe kosa buri aba mushinja gutukana guharabika kwambura umuntu ubusa gusebya umuntu okay nirihe okay ko twese turi hano
Ya twizere ko mumeze neza cyane mwebwe mukurikiye JB Rwanda mu mpande zose zitandukanye zisi ndetse na 1K Hills Beauty. Yeah. Akagoroba kaba papa nkibisanzwe ni buri nimugoroba. Yeah. Ni kiganiro maze kumenyera kabisa. Abenshi bamaze kukimenyera. Bamaze kukimenyera. Kiganiro ubona mukuri kwinshi cyane. Ya ndetse ko tujye twongera ko bamwe batinye kuvuga. Yeah, batinye kuvuga. Ariko ari ukuri bajya bavuga. Nah. Indagazi dukoresha wazizana girango niyo mpamvu nyina abantu bamaze no kugenda yenda banagikunda cyane yarye umuntu ari umuntu ejo mundi wambiye ngusuko nshaka kumenya makuru niba ari yo koko ari wowe nza kurebaho ya ndabugura koze cyane ya ibyo ngibyo ni byiza cyizero twubatse tugomba kucyubaka uzi ikintu cyabaye se ya ijisho rimwe ryakize Noi ndumva nirindi rikunje. Ya system narakubwiye warakoze. Ya system narayikoze. Yarakunze se? Yarakunze ariko asaga akantu kamwe kabyimbye. None niri ngiri nabyutse inkozo ndumva ndi kubabara. Nyine abari ko bigenze. Nabwo ngongera nyine system. No muti ewaro. Yikore. Koma komelo. Umeze ute se weekend yagenze gute? Fresh cyane weekend yagenze neza. Ewan kabisa. Byari fresh kwa gatanu. Niko asune narwaye. Eh. Usiko ninavyibaje. Eh, wallahi wallahi. Nago abingora nago. Nago abingora. Kwa gatanu tujye mu kabari. Eh. Reka tubivuge neza sije wenda baseke. Yeah. Gatanu tujye mu kabari kare harahirya, kabari keza tu. N'ikintu nishimira kicukiro amaze kuba sifirize cyane. Eh, bya hazaza kugaragara neza. Bya hatari. Twicaremo. Twicarire. Yeah. Ndi kunywa gafanta kanje ka Castro uri ari kunywa pineapple. Turakamira turakamira yeah. Tubona table iriho abakobwa bigaragara ko bakuza ari aba mama ariko ari birara ari babakobwa bikiga uko byagenda kose ufite abana bakeya ni nka babiri ni babiri harimo umwe ufite ibibere nyine biri nono cyane yambaye umupira wasinze ariko ari kugenda utamenye uburyo bimeze ubwo bwo yanyegera urambwa ati kandi uri muhungu araza kubura amafaranga yo kwishyura iryo jambo ararimbwiye narikubwiye ndebye kuri table nsanga iriho abakobwa 10 abahungu ni babiri ni babiri bahungu baramwise ubambe urambwa atura ni cyangugu urabona ko asa nk'umuntu yirusize urambwe ngo muhungu usikari cyangugu cyangugu baranyweye ariko turebye dusanga bari kunywa inzoga za make biragoye ko babura amafaranga yo kugira iki kwishyura barimo kunywa peti imitsingi mukanya uhindukiye gatoya babamanuye ibicupa bibiri bya tekira bavuga ati aha ngaha haje tekira nahise nkubwira ati mana aya mafaranga araza kubura nkuko wabimbwiye bazanye fakturi ka bakaba mu ijana mu ijana wa mugabo umwe cyangwa ugu twabonye twabatije cyangwa ugu arebye fakturi aravuga ati hapu natinye hapa ndatinye ndatinye cyangwa ugu ahita ajya kuri kontwari ahita ajya kureba we ibyo yakonsomye n'umukobwa umwe we n'umukobwa yizaniye ni ukuvuga ngo cyangugu yatumiye girlfriend we azana n'abandi benshi azana ikipe y'abakobwa ibikobwa binini byose byari binini biri mu biro wari mu ari kimwe kirekire cyari kirimo kirekire kuri kikuguriye wahita upfa kikubwira nagishyitse rwose yaragiye cyangugu arishyura ahita bakwepa umva akuntu byabanje kugenda yarabanje aserera numu serveye ego aravuga ati fakture ngewe nago nyemera amafaranga nakonsomye nayanje nayo umukobwa nazanye ngiye kubona mbona wa muhungu wundi nawe ari kuri telefone ari kuguza nawe ari kuguza dis cyane arababaye nyoherereje tugakora arababaye tunarebye ubwo tujye kubona umugabo sinze hano yanjye yarabuze barakobwa bakobwa barakomeza barabyina bari basinze bataze ko umukobwa yabakwepye yeah. Nyuma yaho rero habaho ikibazo cyiki cyo kwishyura ariko abakobwa bazi ubwenge bajya bashaka undi mbona abandi batipe babiri baringi basatse undi nazi aza yibyinishwa gutyo kuzana uhita umwira ngo uriyushye ngo tumwita kibihurura na yamu kibihurura rero yabahaye ngira nk'ibihumbi bibiri ayi vera buri no meyanda rero nabonye ahubwo ngiye kuzaba bituma njya mu kaba ni uko siko njya mu kaba wa mufurera wa muzungu
Ibyo twe twagiye ariko natashye nazetse cyangwa ugakwepya abakobwa benshi amase kubakwepa cyangwa ugu niho kuvuga ati reka nkwepe babonye undi mujama twise Kimihurura Kimihurura yarahageze arabwira ati muzabaze muzace n'ahandi yabahaye bibiri so abakobwa mwese mujye mujye mu kabari mukitwaza n'abandi bakobwa ariko reka tunabinenge mbere yuko dukomeza n'ibindi namakosa cyane niba big man ndaguhamagaye nge nawe turakunda cyangwa rwose ko ngiye kukudatinga urahageze ngiye kubonusanya n'abandi bakobwa ntago uzi umufuka wanjye uburyo uhagaze wenda ati 20 cyangwa ubundi akenshi usanga niyo warya cyane gute ibihumbi 30 muri 2030 wenda chicken legs ni filiti oya n'inkoko yose bro n'inkoko yose 15 sibyo ugashyiraho ni filiti wenda bigahana na veni ugashyiraho na veni ya umukobwa muzimu ndahita afata kakaji kitwa cocktail k'ibihumbi 2500 smoothie akafata ga smoothie yego man Yabana inzoga. Yanabikubwiye. Yagura Heineken. Heineken. Yagura Heineken nka 5. Oya. Umukobwa muzima mana. Ubundi umukobwa muzima wuzuye. Ntagajerenza Heineken 6 bro. Ntagajerenza 6. Ubundi yose. Ndavuga ya kabije yenda ya. Zibarenye bro. Ya zibarenye. Ya. Turabagayo twigendere. Ya. So, twizera ko weekend yanyu yagenze neza, nta mikino myinshi yari irimo. Sibyo mu Rwanda Rayon Sports yaratsinzwe APR itsinda ku munota wa nyuma nabindi tabindi kwane byo matches nizongizo nyine so twizamukire rero mu buro zacu no munsi dufite izi inkuru rero inkuru ya mbere ngiye kunenga banyihanganire mbinenge kandi baye ngombwa nyine ko bamamagara bakambaza bamvu na binenze nzitabo urumugabo uvuga ibyo ahagazeho kandi yarasubiramo Jean Paul yakoresheje langage imwe mbi yo kuvuga ngo tumuhe umurye ha muntu uje tukundi ngo karye nyoko ntago mbitukanye ntago iki gitu tujya cyumva umuntu akwenga ngo karye nyoko icyo kirahari yego kubera yavuze ngo tumuguhe umurye ntago yavuze ngo reka Prince Kid bamufate bamushyire muri kuri gaze bamubage bamuhe Mutesi Jolly amurye tujye tureka ibintu byo gukabiriza tujye tureka mane nyine yakoresha irangaje idakwiriye umunyamakuru reka tuvuge gutyo ariko ntago icyo yashaka gusobanura ntago ari cy'abantu turi kwakira ntago ari cyo cyagiye ikindi rero hari aba feministe nabo ngiye bamenye vuba bari mu Rwanda nyine bamaze gufata ibintu buri kantu kose gakuri umukobwa gatoya bakagira ikintu kirekire nyine ugasanga babikuririje hari uwitwa niba ngo Sylvie yitwa nde ejo namubonaga kuri space cyane nkunda Sylvie yego wabihiyemo cyane ngo Jean Paul akurikiranwa afungwe ese hamwe Jolly yavuze ngo abahungu ni inyana zimbwa burawe okay yebi bari umuhungu bivuze kubakobwa byari kugenda gute so ahanga rero hari ikintu tugiye kubanza kumvikanaho n'ikindi kosa ryabaye Jean Paul ikosa yakoze ntagari ryo kujyanwa muri ribo no Jean Paul ikosa yakoze urarize ni kwa kundi umwana agenda gakosa ababyeyi bayakosaje ntibaza mu rugo bakajya kumurega ku babyeyi be umwana wanyu yangije indabyo zacu umwana wanyu yandigije imodoka yacu hari urwego rureberera itangazamakuru rwitwa RMC
ku ruhande rwanjye kosa Jean Paul yakoze ni ryo kujyanwa muri RMC akanengwa yamara kunengwa agafata inzira akajya kureba Mutesi Jolly akamusaba imbabazi cyangwa se ibyo yavuze akabivugururiza aho yabivugiye yego mwitangaza mu kuntu nge niko mbizi nzi yuko kano kanya nkumvuze ngo Joshua urimbwa ukajya kundega priority ya mbere ngomba kuza mwitangaza makuru aho nabivugiye navuga ngo Joshua mbabarire ntagurimbwa uri umuntu w'umugabo gutyo ikindi kandi Jean Paul situation yararimo ni umunyamakuru ariko agira amaranga mutima ariko turi mu kazi amaranga mutima agomba kujyana none ku ruhande icyo tubanze kukemeranwa oh ya reka nibyo nyine reka nkubwire niba kano kwa yandi mu kazi okay reka mbanze nari sibyo reka mbanze umbwire nari ndiyo ya reka ngure ya irasare nubwa mbere Joshua nayo warwaye si ubwa mbere umuntu asomewe abantu kuva muri sare baguta bikabananira ukabona umuntu wese ameza ari cyatu ko ari umama none sinzi umucecu simuzi we yarifashe gutya nyine nubwa mbere ariko iyo maranga mutima ugiye kuyexposa mu bihumbi 180 bigiye kukureba cyangwa ja ibyo ngibyo ndabyumva sibyo ikintu cyambere tugomba kubanza kumenya Jean Paul ni umuntu ntaga ari machine sibyo yego kuba yarakoze amakosa yarayakoze pe kubera ya maranga mutima nanye ndabyemeza yarayakoze yarenze akazi arimo arya bavanga akarenza umuntu akarushya hamaga akarushira hamaga karenza ihamagara nyine sibyo aho bigeze ariko nk'umuntu dukwiye kumwumva Jean Paul sibyo dukwiye kumwumva nabivuze ndamwumva ari sakirirego sibyo kuburyo kwabifata nkaho ari umuntu ngo ugiye gutafugirwamo ngo umugome arabona bonye ariko uzi guteka umuntu ukamurya urabe icyo kintu uracyumva wowe ariko ntabwo yigeze avuga gutyo Jean Paul nanakurikira rero kwisobanura yavuze ngo nashakaga ngo kuvuga ngo tumugwese umurye uburyo yavuze yaranabazaga yego umuntu ufite agahinda none se ko yavuze ngo ugiye kunywa Hennessy Mutesi Jolly turabizi ka yinywa kuki se batakurije Hennessy okay nje nabyanditse kuri Twitter nabonye disclaimer ari kuvuga ngo ntago byari bikwiye kajya muri libu yego oswa doswa kimaravuga ngo ntago byari bikwiriye uwitwa Godfather acama imirongo aravuga ngo birakwiriye mpita nsubiza Godfather nirihe kosa ushinja Jean Paul ryatoma ajya kwitaba muri rebo okay wundi reka tuganire nirihe kosa buraba mushenje gutukana guharabika kwambura umuntu ubusa gusebya umuntu okay nirihe okay ko twese turi hano ikintu kimwe nemera yakoresheje imvugo zikomeye yafashe agashishi akicisha urunyundo rwa kino birumwe rume n'amabuye urakubitwa gutya agashishi kakameneka sibyo ariko se birakwiriye ngo ninjye nitsamura njye muri libu ikintu cyose kuko iri nitangazamakuru sibyo Jean Paul akora itangazamakuru ntago ibyaha bya Jean Paul ariko n'ikindi ibyaha yego ariko bihanirwa muri libu Nikindi Jean Paul yamaze kudutangariza mukanya mu kiganiro cya Prodinze kuri 3D Plus yemeje ko atari ubwambira mureze Jolly yego niba atari ubwambira mureze rero ni iki twereka yuko hagati ya Jean Paul na Jolly harimo ikindi kintu tutazi muri kese naga ari Jean Paul wenyine wavuze Jolly ninde utaramuvuze se okambwira umuntu utaravuze Jolly usibye n'abanyamakuru baba baramuvuze na Jolly we ku giti cye yagiye agaragara yintervena muri iki kibazo kandi nubundi kibazo already cyari kiri mu nkiko mukanya so hari video yigeze yagiye hanze audio yari ari kuri space avuga ikintu cya iPhone 14 ibintu by'ubugingo ubu washatse gufata n'ukuvuga ngo already nawe yamaze kwintervena mu kibazo sibyo nimba yaramaze kwintervena mu kibazo kumuvuga ntago byari ibintu bikomeye cyane kuko already no mu rukiko baramuvuze uzi ibintu by'urugenga yavugaga niba yaravuze ko iPhone 14 yari itarasohoka ngo abantu babizanye ari ubugingo ubwo umugingo wa mbere ni Prince Kid wabizanye umugingo wa kabiri ni abamwunganira babonye icyo kimenyetso cyajyanwa mu bindi bimenyetso ubuse we agiye kuregwa muri libu ko yavuze abantu bazanye icyo kimenyetso ko ari ubugingo
so kwicipereza si gitutse se no kwicipereza ni no guka ni no gutera ubwoba umuntu wazanye no gucamazi umuntu wazanye icyo kimenyetso ni nko kubwira n'ubucamanza uti ibyo bintu n'ubugingo murashaka kwemera ibintu by'ubugingo ubucamanza se ko bufite imbaraga ndetse n'ubushishozi bwo kureba akavuga ati ibintu n'ubugingo so ubugingo ntago ari wowe ubifitiye uburenganzira okay yakoze amakosa Jean Paul ayo ngayo ariko tubanze tubwire abantu badukurikiranye yakoze amakosa pe yaracitswe icyo cyo turakemera ariko se gucikwa kwe ni ukujyanwa muri ribu gukora iki no okay ubwo nanye mvuze ngo Jory kubira yavuze ngo nubuginga n'ugusuzugura bazanye kiriya kimyetso ndetse agasuzugura n'abungana na Prince Kid ubwo nanye se ndajya muri ribu mu gitondo oya ntabwo ndi bugiye ntabwo ndi bugiye none se kubera iki Jean Paul nabivuze urwego rurebera itangazamakuru mu Rwanda rwitwa RMC icyo narinze icyo Jean Paul man RMC wari ujya kubona baranaguhamagaye to barakubwira ati bira bintu wakoze ntago ari byo ukamugara ati yego ndaje nguhamagara mwana ndi mu kiganiro ndaje nguhamagara ndaje nguhamagara so no umuntu ariko yaherekare kuva dutangiye ikiganiro mu magana inshuro eshanu so impamvu na narimvuze gutyo ntabwo nshyigikiye ko Jean Paul yavuze ririya jambo ariko ntabwo nshyigikiye ko Jean Paul yisanga muri ribu ariko ubundi Jean Paul ariya magambo mwebwe mu cyo yari agamije ikindi numvise kigarukwaho ni ukuvuga ko Jean Paul amakuru afite niba atarayatanze ngo akoreshwe mu guca urubanza kano kanya ntago akwiriye kuvuga umukobwa w'abandi nabi kuko kano kanya ahantu hose nyine amajwi harimo Jory P no kuri kw'Imana muze numva na Fine FM ni rwo rubuga rw'imikino burankunda ngiye byatari bara numva uburabizi ko umuntu utajya uca ku Rwanda ni regis yavuze ati ibintu Jory akoze ari umunsi umwe ari ahantu azajya kwakirwa namara kwakirwa ahita atererwa induru kandi bizabaho umunsi umwe ugiye ahantu baravuze ngo dore big man banzi ko ari ubugome nakoze uzahita aba ngo ariko se nanone yenda Godfather niyo akibaza icyo kibazo ati Jory niba abakobwa baragiye kumutakira agatanga ikirego Jory ni muntu ki abakobwa bajya gutakira ashinzwe iki oya ni umuturage nk'umunyarwanda ubugomba gutanga amakuru nk'abandi sibyo okay ku buryo werekana ko iPhone 14 ari ubugoryi ese yakoze ikosa kuba yaratanze ikirego okay yenda na preskidi agahana reka nange mbivuge wa mugani sibyo icyo kintu tubaza tugikiriringe neza n'abantu bacyumve neza Jory ntago ari we mukobwa ufite ikinyabupfura kurusha abandi bakobwa ntago ari umukobwa ufite umutima kurusha abandi bakobwa ku buryo abamisi bose ariwe bajya gutakira icyo tubanze tukicyumve niwe mukobwa se wumva ibibazo by'abandi bakobwa mu gihugu kuki batagiye kureba wa Everine Umurerwa se yari umujaje muri Miss Rwanda kuki batagiye kureba abandi bakareba Jory ba Sheri Silva nabo yego ikintu kimwe nakemeza kizo tukira aho ngaho niba koko Prince Kid yarabikoze pe ntabwo dushyigikiye ihohoterwa batagira umuntu byumva ariko niba Prince Kid afunzwe yuko yahohoteye abakobwa nibyo agomba afungwe nanjye ndabishyigikiye niba yarahohoteye abakobwa Kid pe uri inshuti yanjye urafungwa ariko niba hari ikindi kintu kibyihishe inyuma cy'umutima mubi nturengane urakoze neza kugira neza sibyo kuvuga cy'umutima mubi Jory yabaye Miss Rwanda muri 2016 yego nyuma yo kuba Miss Rwanda yagiye ahabwa akazi na Prince Kid yego ubona yuko bafite umubano udasanzwe hagati yabo ngira ngo hari na video zageze zijya hanze avuga ngo yayiko ubona yuko bafitanye yenda akantu akana ko mujisho
hari n'ibyavuzwe cyane sibyo akana kamujisho sibyo atigeze ashaka kumugira akana kamujisho sibyo yes ese nimba uwo mukobwa yitwa Jory yaragize yenda ubutwari bwo gutanga ikirego ese iyo myaka yose yagiye akora muri Miss Rwanda abakobwa bakaba ba Miss azi yuko bahohoterwa kuke ibyo bintu we yabyemeye ko bibi ntagwahishiriye icyaha ahubwo yamara kubona yuko ibyo yexpectingaga kuri press kid bitabaye akavuga ati nkibivugwa hano hanze byo kuba yarazi yuko press kid ari wazagira iki umugore muri victime rero yes ni gute umuntu wafashe ku ngufu akakubwira ngo uri kumba basa ngo kuramo ngo gakomeza ugasunika aza mu kwe bwa wakabyina mu buryo bungana kuriye none ikindi nanone naje gutekereza ese umuntu umukobwa umukobwa muri uka video yantuza ya Liliana ari kubyina mu bukwe bakamuterera indebye akabari na uzisama bwa mbere akirukanka azenguruka sare yose nkaho ari we wayikodesheje murayibuka iyo video murakoze mugira ijoro ryiza hari ikindi kintu ndi kwibaza yenda turaza no kubaza n'umunyamategeko ese umuntu wujuje imyaka 18 watumiye iwawe ukamwizeza ibintu runaka akabyemera ibyo bintu akabyemera ko muryamana ariko nawe ukagira icyo mu promising yego iryo nihohoterwa Krezo numvise ko banavuga ko n'umugore wawe buryo wamuhohotera okay oh, wait yeah. Umugore wawe n'ukubimukora atabishaka sibyo Nukubimukora atabishaka. Ejo ubikiko naravuze ngo ubona indaya zose zigiye kuzajya zifunga. Oyo cyane aha abantu bafunga. Exactly. Niba ugiye kugura indaya uri umugabo ugiye kugura indaya mu migina ikakubwira ngo urampe 2020 ukayijyana mu karyamana ishaka yagenda ikarege kavuga ngo naye nagiye kubera ko nari mfite ubukene. Ko nari mfite ubukene. Ariko twaryamanye wenda arambabaza. Ako kantu tukumva ngewe numva kidi yenda ashobora no gushinjwa yenda icyaha cya ruswa icyo cyo ngewe uburyo ruswa yihe ishingiye ku gitsina oya ruswa ishingiye ku gitsina kidi kubera ko nimba yemereye umuntu ibintu sibyo atari ko kugira ngo ubibone ibyo bintu ugomba gukora ibi ngibi sibyo ngiye nicyo cyahangiye sho yakunga sibyo ariko nabwo ubwo byasuzumwe bafite uburyo abanyamategeko bashobora kubisuzuma mu sibyo none se ruswa y'igitsina ariko ikintu cyo kuvuga ngo guhohotera numva abantu bakonje kubitekerezaho kabiri kuko nimba tuvuga umukobwa wagiye hari sibyo akarongorwa ku ngufu yarwanye baciye amashati bakoze iki sibyo bamuri inzara yari inzara uwo mugabo sibyo cyangwa simwe twajyaga twumva ngo umukobwa bamufatiye ahantu mu kajoro ahantu baramufata mufata ku ngufu sibyo arabirose shaho tekereza uwo mukobwa akora ibintu no agereranye cyo cyaha yakorewe nicyo bariya bakorewe ntago ibyo uri kuvuga ndibyumva ibyo uri kuvuga nibyo yes yes kanukanya icyo cyaha abantu bari gushaka kugereranya ntabwo gihwanye n'umukobwa narabibabwiye ejo bundi hano nakubwira urugero rw'umushiti wanjye wafashwe ku ngufu arambwiranga ikitwa umuhungu cyose narakizinutswe n'ubu nta kiba mu Rwanda ejo bundi naramuhamagaye ndamubaza nese urumva umezote amwe ngo numva agatima karatangiye kugaruka ubumenya natangira gukundana n'umuhungu sibyo ntabwo wafata umukobwa ku ngufu uba kimihurura ntabwo wafata umukobwa uba kimihurura ku ngufu wongere ngo umufatire ku ngufu wimutse wagiye mu busanze ikindi Krizo twese dushaka ubuzima ntidushaka ubuzima sana twese turi kurwana n'ubuzima kumbwira ngo VKF ntashaka kugarukaho wariye mu bukwe wafashwe ku ngufu n'umugabo mutahira ubukwe unaryama unanywamo unabyinamo
ikindi kandi sibyo umuntu wafashwe ku ngufu twumvikana umuntu wafashwe ku ngufu bya bintu byo gufatwa ku ngufu sibyo kuko 90% muri rarushanwa nta mwana w'umukene we wafaga kujyamo kuko byari bihenze already byari bihenze bibintu sibyo hari amafaranga runaka nibura gukodesha ikanzu kugira iki nibiki nibiki ari umuntu ntashaka kuvuga hari amafaranga menshi byatwa ari umuntu ufite wanje ntashaka kuvuga umukobwa bakundanaga yagiye muri Miss Rwanda ikibabaje nuko umukobwa nyine yahise abona selection y'abantu 10 bamwe bagiye muri bootcamp umukobwa ahita mwanga nyine nawo bakobwa ndabanenze tu nawe nshaka kuvuga uwo muhungu mu boyfriend wabo bari bafite amafaranga kugira ngo bataratandukana yaramaze kumutakaza 800,000 kugira ngo ajye muri rushanwa sirito place sibyo ibiki byose yaramaze kumutakaza 800,000 nta rero aho ngaho nago wavuga ngo wafatiranye ngo umuntu kubera ko already afite n'ubushobozi sibyo ariko kubera ko ufite ya nyota yo kugera kuri bya bintu erega kuri ino si nago ari paradizo ntago upfa kugera ku bintu gutyo gusa wowe ufite umukobwa wari ufite indangagaciro z'ubukobwa bwa nyabwo wihagazeho urengeje imyaka 18 babibwiye yarabyanze yarabihakanye kereka muri bari abantu nimba hari umukobwa uri munsi y'imyaka 18 aho ngaho ntago cyo gihe umwana aba yabasha kwifatira icyemezo sibyo ariko mu gihe wamaze kurenza imyaka 18 umuntu akagusaba ibintu ukabyemera ku giti cyawe nge numva yuko ari amahitamo yawe ubufasha ari ibyo uza ari ibyo sorry yari umuntu ndarimo gusubiza ari yana kugera kare ari ibyo ngibyo yabishatse kuvuga ko na girlfriend wawe aje mukaryamana ashatse na girlfriend wawe ashatse yahita soka akavuga yabinkore ku ngufu nagiye ndamuha ariko ntago nabishakaga kandi bagufunga ikindi n'ubu ngubu aba ex bawe bashobora kugenda kuri libo batanga ikirego bati kuko dukuyeho dukuyeho ibiri kuvugwa Prince Kid nta kimenyetso na kimwe cyerekana yuko yaryamanye n'abara bakobwa nese ntikihe hari DNA bapimye basanga ari umukobwa yaryamanye nawe usibye kuba umukobwa umwe yaravuze ubuhamya nge naryamanye nawe none se Krizo ubu ngubu hagize umukobwa uje akambeshyera ko twaryamanye nafungwa cyangwa bavuga ngo tujye gupima turebe niba baryamanye niba banze bagapima cyane ikindi Prince Kid ajurira ni hajurirwa amajwi birabyaha byaje bite birabyaha ubundi bya mwijurira haravuze ngo amajwi ngo yishimisha mubiri birabyaha bindi byagarutsemo gute kandi barajuririye amajwi erega no mu rukiko rw'ibanze cyagiye urukiko rumugira umwere yego ibyaha bibiri babimuhanaguyeho kandi icyo bajuririye amajwi ahubwo amajwi yaratsinzwe afatwa n'ibyo yari yagizweho umwere mbere ikibazo gikomeye cyane sibyo ukibaza nimba umukobwa yenda yaragiye agatanga ubuhamya yuko bamufashe ku ngufu noneho nyuma akajya kwa noteri akivuguruza iyo nyandiko ya noteri kuki itahabwa agaciro yo ndetse n'imbere y'umucamanza bo bakivugira yuko batigeze bafatwa ku ngufu oya ibingenge oh man okay sinzi niba koko ari mu gihugu niba ari no hanze barari jisi ndamukunda anugaruke yavuze ngo nugaruke ngo ndi wowe ngo uhite utega indege wigire Canada none se ubwo urumva ubundi ari wowe wagaruka ariko icyo kintu yenda tugishyire tukigire clear yenda tekereza yuko kijya atagiye abiragoye koko gerageye oya ntago abantu tureka kuyobya abantu tudushyira mu nakenge biri gukurikiranwa n'inkiko uri imanza zikiri kuba ntago uba wemerewe kurenga igihugu ndakeye ubuse wacikanombe ntago uba wemerewe mana ntago uba wemerewe atagira umuntu ukomeza
barimo kubashuka nyine bari kugira ngo berekane washaka gutoro ku butabera ntago kid iyo kiri gukurikiranwa n'inzego kid kiraje yaragi kiri gukurikiranwa nanu baracyakurikira igihe cyo gusomerwa ntago yemerewe kurenga igihugu ntago yemerewe kurenga igihugu atagira abantu ndi kumva abantu bavuze ngo yagiye tubyumvikana neza kid yari kuba umwere iyo ya minsi 30 bahaye ubushinjacyaha bwo kujurira ngo bujurire iyo butajurira yari kuba babaye umwere completely yego ureka ko bajuriye habura niba ari minota ingahe kugira ngo birangire so njewe ku ruhande rwanjye ro ntakubeshye sibyo ntakubeshye kid bari hatagira abantu bakomeza kubashuka ari mu gihugu hatagira umuntu ukomeza kubashuka rwose gusa Jean Paul nizere ko nta kibazo ari bugire mana Jean Paul mana nta kibazo ari bugire bro garuka mahoro dukomeze twikorere ikosa ryo wararikoze kandi nk'umuntu w'umugabo inama twakugira nk'umuntu w'umugabo mugenzi wawe brother shaka jori niwe murafitanye ikibazo nago myize wowe wahise ushyira hanze uburakari bwawe ubu ku mutima bazi yuko ntuza ariwe mubi Jean Paul na mushake niyo wagira n'umuntu n'utubazo tungana gute kwicisha bugufi ntarebe sibyo namubwire ngo mbabarira naracitswe bajya bavuga ngo urukiko aramubabarira nabwo turabigaruka mu rukiko hatsinda ufite ibimenyetso ntabwo hatsinda umunyakuri yego byaba ari byiza ubwo ikibazo gisigaye Jori arababarira JP Jean Paul nagira ubwo butware bwo gusaba imbabazi Jori yiteguye kumubabarira cyangwa nabwo arashaka kumusebya ngo agende bikore mu itangazamakuru naje kugusaba iwawe imbabazi ukazinyuma ntabwo nakongera eko se ubundi ko Jean Paul yavuze biriya bintu Jori mu gitondo akabyuka amusubiza imbwa iki imbwa zimoka ntacyo zadutwara imbwa zimoka ubu ngubwo Jean Paul nawe wa mugani ari umama wamvugishije mu gitondo arambwira ati ubundi Jori we ameze ate akunda gutukana cyane Jori ntashobora kuba yiyumva nyine afite yiyumva akumva nyine umuntu urenze wagezeyo ngira ngo sibyo menyeri ko ateye ariko ararenze uya arenze kubye ntabwo arenze kubyawe oya nyine nge uko bibona ararenze ngaho mbwira Jori arenze kuki ngo mbwira ikintu arenzeho nawe uzi wambwira arenze se kurinde ipari raporo yandi ararenze nunu aravuga arikijyana iri ngiri ry'ibitutsi ari kuvuga imbwa zimoka aravuga arikijyana okay ririjyana rijya hisi hari inyana z'imbwa so man nje ndi gusoza Jean Paul nje nakumva byarangirira hano sibyo nje n'uruhande rwanjye numva byarangirira hano umusaza akagaruka tukikomereza kwitwikira sibyo kandi batagira abantu babigira ibintu bya big deal ngo babigire ikintu gikomeye cyane kandi Jori nawe na usabwe imbabazi Jean Paul akavuga reka akakubwira mbabarira umubabarire utabigira ibintu bya big deal umusaza nizere ko ari bugaruka amahoro murakoze cyane turabona tubanze tuvuge ni Chorus in Dubai niyo company yonyine igufasha gutembera Dubai ikakugezayo kandi wagerayo akagushakira hoteli nziza yo kubamo ku giciro cya make akagutembereza mu butayu mu bwato nyine hano hose nyaburanga hakugezayo ushaka no gukorerayo yabigufasha ushaka viza yabigufasha ibintu byose fata nimero ye kugira ngo utazamubura yitwa Nicholas in Dubai abigufashemo akamenyetso ko guteranya 97 nakamenyetso ko guteranya Nicholas in Dubai umuhungu w'ubutare kabisa akamenyetso ko guteranya 97 1 5 2 8 2 4 0 2 Nicholas in Dubai.